Imeze mpamvu. Ariko kiroroshye. Mbaza. Imibare yako ni myinshi. Sikoroshe. Mbese ni ngombwa ngo mukorane gusakuza? Ticha, sorry mama. Kugeza winjiye ukama byinshi bijye kuri amahirwe. No. Ukaba uri mu biki? Ntacyo ticha. Ticha. Don't want peace. I want problems always. Kasongo mbona wewe. Ticha kana agapapuro n'ikirago n'ingwa. Ukaba wambwiye ko imibare utayizi. Ntabwo wambwiye ngo imibare wayizi. Inoze ticha ngo hari ibintu utayizi. Nari ndi kwiga nkibagirwa mu mufuka. Gusa uri kubona ibintu n'ibyo wigiyeho cyangwa Ntabwo nigiyeho ticha. Urabona atari n'akantu gato. Ese ubu nakopera agapapuro karuhuka n'iki? Wenda ukopera ugafata igitabo. Wenda ukopera ugafata. Nawe waba ugiye gukopera umuntu uri kureba ku bya mugenzi wawe ugiye Ntabwo mbizi ibyo ngibyo. Yewe ugeze ubona mureba. Murandika n'izina mwabonaga mubonamwirije umeze nk'aho uri kwiga ubwo se uko Reka mwandika. reka niyo nigana ndi gukora ibyanjye reka manza. Ticha ubu nakopera agapapuro karuhuka n'icyo koko. Wowe njye mukareba 0 ku 100 ugende ndabishinzwe. Reba navuye mu rugo mbwiye mama ngo imibare ndayuzuza. Ibaze nabona nabonye zero. Namubwiye ngo imibare ndayuzuza. Ntabwo ari gutyo tubarira. Ese umumama ndamubwira ngo iki? Ibaze namubwiye ngo ateke Kuko ibiryo. ntakomeza ukore abantu. Yego ticha, reka mbe ndakora. Se wanshutse. Se wanshutse. Sawa she sawa. Reka tuyirangize. Ejo turakora she. Uzi ejo ukambaza tuzabona. Kumbwira ntabwo turi kumwe. Nzakomeza. Kuba nkuriho 0 0. Agahinda ngize. Mama Yewe reka namubwiye. mbe nikorera. Mama namubwiye ngo ateke ibiryo byinshi ngo imibare ndayuzuza. Ariko kwiga nzakubana wa mbere urabihakana. Ubu niyo nabona muri mwe hano. Mfite uburenganzira bwo Nta kuguca. kibazo. Nanjye ejo muri shimwe. Umva. Ariko mba nakubwiye. Ese muri gusigana hanze iki? Ntacyo ticha ntacyo. Ese ko wampaye 0 uburyo wakwisukira. Icara utegereze amasaha agere. Ese ndagomba kwicara ntacyo ndi gukora. Reka Ese njye nisubire. kukubwira ngo ukopere. Ese ko wampaye 0. Ariko ticha uzi Kuko uri ubusa nk'ubuyote. ticha ujijije ubusa rwose nta n'uko nakopera. Ese Ntabwo wakopera agasiyo moto nsanze mu mufuka yari. mama ndamubwira ngo iki? Uburyo wanyerekaga ngo imibare wayize wakwitiranyije waraye uriga amajoro yose reka sinakubwira we. Mwana kava mu ngaranjutse ngo ngiye kureba akasayini kamwe none atumye bamfata. Sayini se ko wabwiraga ko wabyize kuki utaje wabishize muri Bamuhanze aho akarere kashatse. Ntabwo ari abana. Ubwo nyine mama ndamubuza mama ndamubwira. Anisoni. Ndamubwira se ko bike yanciriyeho ndamubwira ngo iki? Washaka kunyereka ko wizeye ngo nanjye nicare ndi Icyo maso. nacyo mama ndatureke ko biza n'undi wamaye 0 neza n'undi kutarisubira. Inzoga niyo ya mbere ariko abanyeshuri bari Mumbeshe. Mwarimu nawe ngo yari yaje guha abanyeshuri ibizamini abasake. Abasake se ubundi hariya inzoga n'ubundi ko zibaha ubwenge. Akanafashe mwana, abana sinzi ibindi bintu bashyiraho. Abanyeshuri babuze ubwenge. Kumva kamfashe pe. Cyane ibintu biragenda da. Ndi mu kigo cyanjye ndi kureba. Ewana mvuye muri misiyo mu nama za kure kabisa. Bambwiye ikigo cyanjye inzoga zarabisha. Ibiyobyabwenge byuzuyemo. Nibyo nje gukurikirana. Nibyo byatumye mva mu nama ndavuga ati kanze mu kigo. Ndebe. Cyane no kwifashisha n'abayobozi. Kabisa. Ehe, kangontorore ndebe. Kambikurikirane ndebe njyewe rwose ngomba kubi. Urabona ndi matari nawe yasinze. Urabona afite n'inzoga. Ariko ikigo cyanjye kuki byahindutse gutya? Aburetse mvugane na Dimateri. Mubaze. Niba ngombwa ndashiraho undi rwose. Sawa. Sawa. Dimateri. Wait. Icura kakeza. Akibyo ngibyo nibyo nabasize. Ubwo ni ubwoba gusa ugize. Kabisa. Dimateri. Kubabwira ngo musigare muyobora ikigo cyanjye neza. Nangiza mukagishiramo izo nzoga. Wumva? Oya sha, kanze ngufotore wambaye. Garuka. Ukuri. Nibyo nigize noneho pe. Diregiteri nzamukizwa n'iki noneho? Ibiyobyabwenge mu banyeshuri pe. Diregiteri birangiye amfashe. Sinavuga ko ari abanyeshuri babinyigishije cyangwa ninjye wabibigishije. Kandi njye ubigisha buriya nibo banyigisha. Ibi bintu sinzi uko nzabisobanura pe. Ntabwo namenya uburyo nabisobanuramo. Ubwo arirukanse. Urirukanse usiga amaguru yawe, nagusize amategeko sha. Mwangiza akabasiga ku kigo cyanyu, mwangiza mukagifata kuriya. Naburetse. Ibyanyu biraje bisubigwemo. Hajye mu makarasi yose ndebera abanyeshuri baba basigaye. Ayo makarasi yose ndebera. Cyanyu gisigaye kimeze neza nibarangiza. None hari n'abayobozi. No. Izuba riva mu mvura. Warasize wararezwe cyangwa mbese uri gushukura udashukura kuri mugenzi wawe niba mugezemo. Abandi bakerewe biba ngombwa ko ukoresha bano ngaba gusa umuntu nta kibazo kirimo. Mu banyeshuri 40 akiga abanyeshuri babiri gusa. Ese ni iki? Ahubwo se wikata bikora bimwe ukabona ari ibikora. Ntabwo kuri hano ngaha rwose namufatanya inkota yo gukopera imibare n'ikibazo gifite amanota 30 yose. Ariko dushinzwe iki? Usibye ko ari mategeko ntakintu kuba muvuga ngo ndamubonye kamera yarasinze abayita mu kigo. Icyo nshinzwe mba nagikoze kuko nafashe umwana ari gukopera. Ikigaragara cyo nuko mba nacekinze dore inkota yari hano ngaha mu mufuka si ukukubera ko ntari yayishize. Noneho nguyu yashukuraga nkabona ari gushukura kuri uyu nguyu mugenzi we. Tugomba kubisubiramo. Andi materi we kamurikiranye iki? Byaba kiri kwimwaraguza isoni zakishe. Ndebe. Ndebe ahubwo se yaza gusohoka. Ahubwo ari ikigaragara cyo ntabwo ari kubwira umunyeshuri. Ni ba bandi bagenda bakiba barerera. Aragenda yagira mu buzima bwo hanze kimara gucika gate. Agahita ajya mu biyobyabwenge niba ari agakobwa keza akakabona. Ikigo cyanjye cyaje muri ibiyobyabwenge. None yisekeje. Hari umunsi nigeze kumusanga muri sentasha. Ari kumwe n'agakobwa ariko kabayesheshe utubombo utubisusi nakubwira. Ngaho ibibazo byose. Ikigo cyanjye ko cyatakaje amanota menshi cyane. Wundi urabona. Ngaho ibibazo. Imyitwarire ntabwo ari myiza muri bo. Rero nanjye ntabwo wandeba. Ikibazo gifite Dimateri. Ikibazo gifite Dimateri. Utari gukurikirana abanyeshuri. Ariko uretse ugiye kumukurikirana cyane. Uburyo ugomba kumenya iki. Uburane. Ariko Deranje. Ariko umuderanje. Sohoka. Sha uzaze niga sha. Hajya bake. Ngwino hano mwereke. Ngwino mwereke. Ikibazo cyakunaniye se basi? Ikibazo cyakunaniye? Ushaka kumwiraniza. Ngenze nicaranye nawe umunsi ku kibazo. Ntabwo kwicara nanjye. Wewe uri. Abanyeshuri bize iminsi mutagerageza ubwenge. Icyo gihe kugira ngo n'izo kayi hanyuma urebemo n'ubundi uzi yuko ukantinda kurebera nako gasoma uzi gusoma ntazi gusoma ukakurebera n'icyo uzaba muri karasi n'izo kayi n'irebera sibyo se sinakurebera ikibazo gifite amanota abiri rebera byibura gifite nk'amanota oya atandatu wenda reka reka n'iki ngiki ese reka nze mwereke ikibazo ndagukunda iki gifite igice icyo ni cyo nkuhaye shaka igifite wenda byibura atandatu igice icyo ngicyo ntacyo Samwe ko imibare soje wayizi niba ufite 99 n'igice ati nakubwiye ngo igice wayi kimwe kikuzi undi leta murenga ku kantu nawe ugasoma no cyane No.